umupira maguru niko bigenda na Algeria irahitsinze hasigaye umunota umwe. Icyabuze sibyo ko habaye marquage mbino nangaha ku gitego cya gatatu. Nuko twakinnye nuko twari tuzi APR ahubwo twainetralije. Match ubushize duhinganya 2-2 bari baturishije hagati. Natwe rero twabashije kumunatereza hagati kugira ngo tubashe kugumana natwe baro. Nirako byagenze ni nayo mpamvu wabonye twashyizemo mu cyaba. Abedi ni umukinnyi mwiza wowe wimbaza twari turi kuri entraînement. Ubona ko arimo gukora entraînement akavamo akora entraînement akavamo. Ntagarya abafite neza ariko ikibazo afite ubundi ni munsi yakaguru mugoro rw'ikirenge iyo akandagiye arababara. Entraînement akoraga yose yakoraga iminota 20 ubundi agahita akora muri kweta akajya hanze akicara. Urumva rero nk'umutoza ntabwo ahita umubanzamo. Hari igihe umuntu aba yicaye hariya ariko akabona yuko hari ikintu agomba kuvuga kugira ngo nibura ahe message abakinnyi. Niko byagenze. Ubwo amaze iminsi atanakina ariko Thierry yagize ikibazo ariko niyo mpamvu ikipe igomba kugira abakinnyi benshi kugira ngo hari abasimbura hari abarwara hari abona amakarito icyo gihe rero kuri icyo nicyo nta kintu kivuga kubera ko abahari babashije gukina. AS Kigali yari ya mbere yatakaje amanota hanyuma Kiyovu nayo iratakaje Resport nayo yatakaje twebwe kugeza ubu ngubu nta muntu urabona igikombe nyamukuru twebwe igisigaye nuko tugiye gutegura imikino yindi isigaye Kiyovu ntabwo irava ku gikombe. Ihirwe nuko umukinnyi twari dutegereje natwe azaba yabonetse ariwe vice captain Serumugwari urumva rero azaza kudufasha muri groupe yabo dufite kugira ngo tubone natwe insinzi ariyo mpamvu kuko ni gisenyi turatakariza ne muri butare twatakariza ariko ntago ariyo mpamvu kuba twaje hanze ya Kigali n'abandi bahakiniraga natwe tugomba kwakinira.